Ngwinana, ese waje tugakina iby'abana? Kumana we, ngo abandi bana bagira za gazera, twebwe iwacu ni mu maziko, nta kundi. Ewe. Nana, mbese waje tugakina iby'abana? Dedo dedo, eh. Ngwino tuwuteke turuhukire i Kigali. Musha, ngwino tuwuteke turuhukire i Kigali. Umva kiraje. Nyire. Ego. Ese uw'iwanje ari hehera katari gukora? Iwawe si biki? Niyo mwagiye. Iyi myotsi se kandi ko wazicumbishije, nkagira ngo biragenda bite? Waguze gaze sera cyangwa ufite imbabura? Anda hano rero. Kanze ndebe ibyo ari byo. Nsanze baratwashe twose, baratumaze. Ziriya hene niba zo kwa Kavunderi, niba aribyo zajya zariye, ntaho mbizi. Ariko noneho narumiwe. Turarya ibi bintu byonyine. Za hene zo kwa Kavunderi. Ibi ngibi ngewe uri kubona nateka ibidodoki. Ariko ni Urifashe uzana ibidodoki, ibidodoki, ngewe nteka ibidodoki, twiririrwe ibidodoki. Ariko reka nkubaze. Ehe, mbwira. Uwo bandananire nawe twose rimwe unanire. Kuki yakunaniye? Si wowe wabiteye? Wagiye kumuzana utamubona? He, ngo uzanye umugore w'ikizungerezi, nabigukore. Ariko se amaso arebaga isura Nabigukore. arebaga umutima. Njye ntukazajya umbwira ibyo, nabigukore. Rero uraje n'ibidodoki uri kuyateta. None uhisemo no kubijugunya. Ntabwo nateka ibidodoki. Ese mukama, wabonye ukuntu wa mugore bari bamwihaye? Inde? Kanakuze utuye hano hirya inyuma y'ikidodoki. Uriya mugore se? Ntabwo mva ukuntu umanutse, ibintu biri gutikagurana, biri gutikagurana. Burya ngo umugabo yamukubita agakota ku kibambasi, akongera agafata ku kibambasi. Oya, urabeshya. Do rwo hano hasi. Ngwiki? Yego, None se wabimenye ute ko ngiye ntabyo numvise? Nanjye ndimo ntaha numva barimo barazibara, bari kuzivuga, ariko buriya byananabaye. Kanakoze nawe, yawe abagabo bararigushije, bararigushije. Ariko reka nkubwire. Simpfa ngo na Ni abagore b'ibigogi, Kimbaye yaramushakiye akantu. Simpfa ngo gorata. Reka yumve. Reka Mureke. yumve, Ntabwo azi reka twebwe yumve, icyo reka tuba yumve. twubakiyeho. Oya, nta kuntu. Mureke azige. Ubwo rero ngo ubwo nawe rero, none se wowe umugabo umeze bite? Ah, Jesi, si ubizi, yabaye Icyo imbwa. cyanjye kiba kiri aho cyandaranye ubukene, cyandaranye iki. Umva, ubu byarancanze, ariko nta kibazo, mfite ukuntu mbigenza gake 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 gake, ubundi Ahubwo se nkaba iki gihe ndamufite. uvuye? Gutya mvuye se ko rero mvuye hano mu masaka kureba niba haramezemo uturayi ngo ndukure nze nteke, ariko Usigaye se urateka? Nta rugo ngira, nta rugo ngira, ntabwo ni bidodoki, nta gafiriti, nta ki, nta tuvuta, ni ibintu biri aho bijugunyanze. Buriya ni nayo mpamvu ubona rimwe na rimwe igira gutya nkanigendera. Ntabwo oya oya oya, ntabwo nazabivamo. None si ubwo urajya mu murima ukora ibirayi ubizane uteke? Wabaye iki muri iyi minsi? Uyu munsi nabaye umwana mwiza, ntabwo ejo nanyweye urwunge. Ibidodoki se kubera iki? Reka zabaze. Ariko reka tubaze. Urambaza iki? Umbwiza ukuri, ninde ukoshaga? Ninde unyoshya? Umva, njyewe buriya rero kamubwiza ukuri, n'imitungo ya data yasize hano ukaba uri kwigaraguramo biriya bigoye byawe bibi bibi bisa nk'imineke, umva, njye sinzi. Ariko oya, reka nkubaze. Urambaza iki? Ntumaze kwiga ukarangiza? He, none? Ejo bundi ntinari ndi no gutegura uburyo ndagushimiramo, ndi kukujana kwishimisha ahantu heza, nkavuga ni wenda byibuze mushiki wanjye arangije kwiga, nanjye reka ngire ikintu nkora nka musaza we kizima, ku buryo n'abantu bose bazaja barareba bameze bakavuga ngo nirere, dore ni mushiki wanjye aranyubatse, bakazaja baravuga ati "Sawa." Nyese uri kuzana ibidodoki, ngenda ateka ibidodoki, nindangiza ngo umbwira ngo nzajya kwishimisha, nzishimisha mu bidodoki none? Nese uko ubizi ko n'ibishyimbo twari dufite muri iyi nzu ko nyamugore yabigurishije koko? None Ejo bundi, njyewe ejo bundi, ukazajya ejo bundi, umbwira ejo bundi. Ibi bibazo by'uriya mugore wawe ujye ubijyana iriya hirya, ntabwo mba ndi kubyumva. Ibyo se ni ibiki? Rero wagiye uzana umugore mubi ngo ni uko ngo ase ngo n'imineke yamaze, azajya gukora ibyo ashaka byose biramureba. Ariko se Eh, koko, iki oya, urambaza? oya, reka Iki? nkubaze mugenzi wanjye, mwana wa mama, oya, kuko uyu mutima wawukuye hehe koko? Nawukuye he? Ko Ni wowe nkuzi neza, wawunteye. ko nkwiyiziye, ko ntari nzi Ni weho wawunteye ujya gushaka umugore utangishije inama. Wagiye kumushaka se umushakira iki? Koko. Mwana mama, ubu uri kumpora iki koko? Umugore angaraguza agati, nawe nzi, nawe nahetse n'amazirantoki gawe nirirwaga ndi gutoba, untesha umutwe guca ko. Iyo ubimenya ko wabikozemo, ntabwo wari kujya kumuzana utangishije inama. Warangiza ngo iki? Umugore? Ubwo se waba uri mu mugore? Reka nkubwize ukuri. Ihe. Ni izina ry'Imana ihoraho. Wangira ute? Imana Wabura iki? yakakweretse videwo y'ukuntu nakureze, ntabwo wakangiza ute. None nimba warandeze neza, kuki utanyumva njyewe? Kuki utanyumva? Ariko se koko uragira ngo nkumve nirukane umugore twabyaranye koko? Cyane. Bari abana bararira. Cyane. Urabarera. Tuzamurera, tuzabarera. Nibyanga uzashaka n'abakozi. Ubundi se kuzana uriya mugore si wo gusesagura akabimara ibintu byose? Do mu nzu hasigayemo iki? Hasigayemo iki? Uzajya uraba ikigoryi nawe, ngo urindagire no mu mutwe hose hose, usanga wabaye ikiburaburyo kandi warize. Uri kumbwira ngo tuzashaka abakozi, twabuze n'ibyo kurya. None twabuze ibyo kurya byatewe n'iki? Si bya bineke byawe ngo he, ngo ni umugore, ngo ni umuneke. Ariko njyewe waransekeje bwa mbere umuzana, ngo harya ngo wari uzanye iki? Ariko uba wasinze cyangwa yarakuroze. Ariko koko. Rwanyweye urwunge. Oya, oya, oya. Twajya kwa Gasoresa ubwo tukareba karaduha Uyu akantu. munsi namaye agahenge, umunsi namaye agahenge. None si wamusize mu rugo? Sinzi iyo nabonye nawe ariko hoha buriya Cyo mbwira amakuru ya muramukazi wawe. Mbone duhura mbona duhuriye mu rugo gutyo gusa, nacyo kiba kiri aho He. Ni njuba uri kurebera ku rutugu koko? None uba ugira ngo nkurebere? Ko abana bo muri izi minsi koko mwabaye mute koko? Ah, wemera amatwi sikiwe. Nje ndi kukumenaho amatwi. Uri kumena amatwi. Ndi kukumena amatwi. Babarira. Ariko ni uzi ko hari igihe umunsi umwe, hari igihe umunsi Iki? umwe Iki? Reba ukuntu Hari utangiye igihe umunsi kumfata. umwe. Si uri kureba ukuntu utangiye kumfata? Uretse. Kiba kiri aho ngaho byose, umwe buri wese aba acize n'undi acize n'undi acize. Ariko mana, none se ubundi ko mbonaga barakwanze, weho amaherezo ubonaga bizagenda? Niko bimeze mu isi wese, buri wese n'ubwo ucize n'undi acize, n'undi anyura aha n'undi anyura hano, kimwe kigenda kikajya cyandiranya ubutumwa n'icyo gishiki cye, byose ni uko. Twataha nimugoroba tugahurira twese hariya mu kavumo, ni uko bikarangira. Cyo mbwira amakuru ya wa mugabo wa hariya. Uriya se? Uriya dufitanye gahunda ejo, ahubwo si kamubaza wamboneye wa muti. Ahubwo nari nabyibagiwe, twarogoswe. Turavuga, turavuga. Turavugana ndayoberwa yewe. Burya umuntu ataracishamo amara nk'amezi 3 agenda atamuhereza, amara 3 atagihereza. Umva se enda, hari umukecuru witwa Kanakuze wo hepfo, umukecuru ushaje, atari wa Kanakuze wawo. Nagiye kumureba. Akubwira kuki? Arambwira ngo umuti ngo gurahari, ariko amafaranga ni menshi. Kandi se ari guca angahe ubu? None ari guca angahe? Ari guca 8000, warabyabona? Nazare ukuntu njya kwa Cyagasonga ejo, wenda hari ntabwo nabura n'ibihumbi bingahe, ko ndareba ubutumwa we rwose kumwaka amafaranga no kumubangamira, ntacyo aba yibereyeho, aba ari aho ngaho, ari aho ngaho nyine, ni uko ntakundi. Hewe, ariko ntaco, tuzayahiga, nanjye urampaho umuti, kuko wa mugabo wanjye ni kubona wajya biri gushira. Umukiriya wese nturamubona? Umukiriya ari guhenda. Umukiriya se ari guca, ari gutanga angahe? Umukiriya ari guhenda, ariko ntabwo twaburamo inzungi ine. Ni ukuri? Ariko ari gutanga 3000 gusa. 3 kandi? Ni 3. Reka tumureke, tuzashaka undi. Umva, uretse ibintu yigize azambona. Kandi icyo nakubwira cyo, reka nkubwize ni ukuri. Umugore wawe nzamwota. Uretse. Radiyo yanjye yagiye he? Jenny, Radiyo yanjye wajya yagiye he? kumubaza, uri kumbaza. Radiyo yanjye yagiye he? Hey, wimena amatwi, wajya kumubaza uyoboye yagiye. Hey, Ariko nka buriya ntukazajya utakuriza, wimena amatwi. Wabimenya neza. Hey, Urumva, radiyo yanjye ndayibura, mwese murabura. Nushake birakureba. Ibintu mana ndabireba n'abagore rwarahize pe. Ariko uko bimeze, ijambo ry'Imana ngomba kuryungukiramo pe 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 pe. Ijambo ry'Imana baridutanzemo, njye ngomba kurishiramo ibirungo rero. Nkaba umupasiteri ufite amayeri, ngakoresha uturingusho, nshamo uburyarya, ubuhemu. Nanjye ngomba kubaka inzu. Insengero baziciye, mwereke ukuntu barazigarura rero. Nubwo baziciye, nzajya ndabisangira mu ngo z'iwabo sha. Nzajya ndababwira iyi ndirimbo irimo gukurura abantu, ariko niyo ntababwira indirimbo, nkababwira amagambo aryoheye amatwi sha. Dore ni aha ngaha dutuye rero, ni karibu. Mwese musengere mu gishinwa cyawe, musengere mu giportugali. Mucyara we. Wabishobora. Barabikubonye nyine, umuntu agira gutya akaba yananabyumva. Ibijyanye n'amari akabura sinzazamuye. None banjyana mu cyumba nkaba ari gusengera. Mu cyumba? Ndetse hari ikibazo mu cyumba, hari iri Ndagukoreraho ibyaha. Ibyo birabungurukira, umuntu araba yamaze gutera agashengesho. Umwana uramiritse. Weya, nibyo yewe. Na Satani yakwifuza. Dore ibintu byose ni ukujugunya, bijugunya, bijugunya. Uru rugo ni nk'urw'imboho gusa. Warareka nkaza kugira umudiyakoni. Satani yakwifuza. Cya kigabo cyagutsindishije iki? Kingura he ngo ryaki umva vira mu kano kanya. Va mu nzira. Ve mu nzira se, nkoze iki kandi? Navuze ngo va mu Ariko nzira. ntabwo si umushiki, si umusaza. Imineke. Mwese muri mwese murasa. Vaya vaya va uri pasiteri. Waretse akazisengera, iyi myuka mibi wambona nanze ikazanagwa. Iyi nzu irimo imyuka mibi. Nakubatije. Mutabare! Gukuramo imyuka ya Imyuka satani nani sani wewe. Urifata. Oya, urifata ngo ijambo ry'Imana baryigishiriza mu nzu, abantu babiri bonyine. Irimo imyuka Reka, Irimo imyuka mibi. Irimo imyuka mibi. Imana nawe ukifata. Irimo imyuka mibi. Pasiteri we! Mumufate! Oya, reka nkubwire ngo umva musaza. Yoo! Ndaranyutumye we! Yoo! Umva, ntabwo ibyo bintu babibwira. Ujyana witwaje ngo reba ibintu uba wambaye, ibintu uba wambaye byonyine. Pasiteri ajya kugusengera, areba hano. Ari wowe natwe nako musaza. Ngo musaza wanjye utaburamirwa, ubundi uzagenda ubunini ndigushaka uko gisa. Mureke babasengere. Gakebire. Ntabwo ibyo bintu nabyumva. Ndaranyuwe. Kandi nzagutwika wa mwana. Iki kigo cyawe noneho cyananira. Ibaze ko umupasiteri avuye mu iri joro. Wari umupasiteri ra? Wowe nta musaza wawe, mwese muri kimwe. Uzi hano Ntawe. Mwese muri Wasohotse ngo hasohotse umuntu. Mvuze gutya. Ayo, nimusohotse. Umva nkubwize. Nta n'isoni. Umva nkubwize. N'izina ry'Imana ihoraho. Umwana ko kurusura ushaka urusura. Ntabwo byumva. Ushaka ko Uwo mupasiteri umuzima. niba yaje kudusabira Yaraje no kudusengera. Agusengera wenyine. Asengera nde? Inzu duhora turi gutwara Umva, njyewe sinzumva no kuri kw'Imana. Umugabo mu nzu ubu ntabwo wasohora, nta shaza tugira. Izi si shaza tuzuye mu nzu iyo dusohora mu nzu. Oya, reka nkubaze n'izina ry'Imana ihora kabiri kangahe mu rugo rwanjye muri hinjiramo pasiteri? Nawe nta mushiki wawe, ubundi mwavutse kuki? Mwavutse kukira? Umva rero, reka nkubwire, Ubwo Mari. najya ngo narashatse, Mari. ubwo ninjye uzi gushaka. Reka nkubwize ukuri n'izina ry'Imana ihora. Uri kujya igenda. Ntazi Ibyo gushaka. ngibyo uzagenda uje kubibwira ko cyangwa ubibwire Ninjye uzi gushaka. Urumva neza? Kuko Urumva neza? Murifatanyije. Kabiri kangahe muri iyi nzu yanjye Nigeze hinjiramo Warashatse, warashatse. Kabiri kangahe? Nigeze babiri. Pasiteri yaraye gukora iki? Yaje gusenga. Gusenga mu Gusenga gutasengera mu nzu, ntabwo wasohora intebe hanze. Ariko Mbikubwira. Ngo mushiki wawe Ariko nkubwira. oya, nire koko Mana yisumize, hari icyo nakorera ngo umugore. Amaradiyo ngo nirere, amaradiyo avuye he? Mubaze ko atayagurishije. Yewe, narumiwe. Nire. Ntacyo icyo mushaka muzakigeraho. Mari, Mwitonde Mari, gato, umbwize ukuri. mwitonde, Hari icyo mwitonde. ntagukorera. Ndaje mbahagurukire. Hari icyo ntagukorera. Ari wowe na musaza. Oya, hari icyo ntagukorera. Ndaje mbere. Hari icyo ntagukorera. Ndaje mbere. Hari icyo ntagukorera. Umva, nushaka Hari icyo ntagukorera. mukuru. Hari icyo ntagukorera. Ndaje mukuru. Cya kigore cyagiye he? Yuhu, garuka. Koko n'izina ry'Imana nzakugirira. Nire, mbabarira ubwize ukuri. Mbabarira ubwize ukuri n'izina ry'Imana ihora. Sinigeze babiri. Oya, mbabarira ubwize ukuri. Uwo mupasiteri yagiye. Bagukubise. Uwo Nimushaka mupasiteri. ari hehe? Ari Wimwinjiza, wimugarura Ari mu hehe? kintu. Ari Reka nkubwize ukuri. Nyine muri kumubona he? Mari, Ari reka nkubwize. Uretse, ariko uretse. No kukwicara. No kukwicara. Uretse. Uwo mupasiteri ari he? We na mushiki wawe mbahaye amezi 3. Uri kuyabona? Mugahita mubona. Jya uri kumpa amezi. Mugahita Jya mubona uri kumpa- n'uwandi we. Mugahita Jya uri mubona. kumpa amezi. Uzi ikindi kigiye gukurikira? Uzi ikindi kigiye gukurikira? Mukurikira. Ubu naje Mukurikira umujyane nawe. Mbahaye amezi aya, mbahaye amezi aya. Jya uri kumpa amezi. Buretse n'ikindi, buretse muraje mu mboni. Buretse. Yo. Ndabahagurukira we. Muraje mu Genda, mboni. genda. Anisoni. Salama. Yewe na sendeye n'ugende. Abasore kandi ni abahe? Bazi guhurura. Ubu si uyavuye none. Ni ubukwezi bwabaye. Bazi guhurura. Itabi musigaye munywa mwebwe mwagiye murazaza muramanza mwarirobanura neza. Ibyo mwanyweye biri gutuma abantu bumva urusaku n'iriya. Njye nanywa itabi. None bitumye uza kugira ute? Yo. Barimo barampondagura dore uko kikanuye. Yo man. Ugiye he? Ko ushaka kugenda, ko ushaka Ubwo rero reka nkubwire nawe. Kane ko kareba. Utaza kumpinira. Umva, reka Utaza nkubwire. kumpina ku mubyimba nkakumena amaso. Njye ntabwo satani. Ntabwo satani. Wasaturana. Wasaturana. Ntugende jyenyine ndi kumwe n'itabi nahita ngusatanura nkahita ngusatanura. Umva rero reka Ariko noneho narumiwe. Ese wowe wibagiwe ibyo wari Uzi urimo? ibyo twanyweye turi mu Buganda. Uzi ibyo twanyweye turi muri Kongo. Iryo ryaragukongo. Ariko noneho basigaye babaroga si gusa. Kumpinisha agakomeye kawe. Icyo nzi cyo nuko nta muntu urinjira hano. Iryo tabi rero wanyoye nawe. Iki kidamu, Kameze ni kava mu y'umuryango. Uri gukuramo. iki kidamu ni cyiza. Iki kidamu ni Ibi byose si wowe bagubiza. Jyanye imungwe. Si wowe bagubiza. Bazanye nkoze iki? Si wowe bagubiza. Nkoze iki? Umva. Ko munaniye. Ubundi uru ni urugo ni iki? Hano igitsina. Itabi rivuyemo. Itabi rivuyemo. Ku ntanda Rwanda. Wowe ninde ukohereje hano? Itabi rivuyemo. Ninde ukohereje? Ninde ukohereje? Ni itabi.